thank you for joining Zion Temple Celebration Center, Kimironghu Community Parish, where God dwells. At Zion Temple Kimironghu, it is our desire to become a family where Christ's love radiates and His disciples are made. We share God's life and light in our community and beyond. We preach the love of God that transforms, saves, heals, and empowers people. Zion Temple Kimironghu is a member of Authentic Word Ministries led by Apostle Dr. Paul Gitwaza. We pray that today your fellowship with us will always be memorable and that you will be eternally impacted. We love you all. Zamarat
Hakone ye Hakone ye Umuri mongi sa Okudu chungura Shalom torero ry'Imana Zion Temple Kimironko ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu waba uri wo muri Zion Temple ya Kimironko waba uri nuwo murindi torero mwaba muri mu Rwanda mwaba muri hanze y'u Rwanda tubahaye ikaze muri amateraniro uyu ni umugisha Imana iduhaye kugira ngo twongere kuganira ijambo ry'Imana reka rero dusenge hanyuma twinjire muri gahunda y'uyu mugoroba yo kuganira ijambo ry'Imana Uwiteka Imana ikomeye Imana yo kwizerwa cishijwe bugufi imbere yawe muri uyu mwanya ngushima ngushyira hejuru kukuri Imana nzima ndagushima ko uduhaye umwanya wo kuba imbere yawe data mwiza tuje kuri randevu yawe ndasenze rero ngo utuganirize uganirize ubwoko bwawe unyushije muri je Uwiteka Mana ndasenze ngo mwuka wera w'Imana yururuke abane natwe aduhe guhishurirwa ijambo ryawe mwami kandi Uwiteka Imana uduhe umugisha muri iriteraniro wateranye mwami ntagenda amara amasa ahubwo yunguke kumenya ijambo ryawe Mana abatarabona gakiza ukabahe Uwiteka Mana bari barushye baremerewe ubakomeze binyuze mu ijambo ryawe Data uvugane n'ubwoko bwawe buri wese mwami uhaze kwifuza ku mutima we binyuze mu ijambo ryawe Urakoze Data ni mu izina rya Yesu dusenze Amen Haleluya Yesu ashimwe bene Data uko narimbivuze Uyu ni umwanya mwiza Imana iduhaye ngo tuganire ku ijambo ry'Imana kandi nongeye kubifuriza umwaka mushya muhire ndumva nge ari ubwa mbere tubonanye muri uyu mwaka wa 2021 mbifurije rero umwaka mushya muhire uzaba umwaka w'amahoro uzaba umwaka w'amahirwe muzawurye muzabarye kandi muzagubwe neza Imana yacishimwe cyane ijambo turi buganire rero muri uyu mwanya bafite message ivuga ngo bamaso utegereze Imana bakristo bavandimwe Imana irashaka ko tuba maso kandi Imana irashaka ko dukomeza kwitegereza kuko Imana yacu niyo kwizerwa ni Imana itugirira neza buri gihe ariko nanone ko yifuza ko tuba maso
ni byiza ngo tugendere mu mugambi w'Imana. Uwiteka Imana rero kuko ari umutunzi w'imbabazi izatugirira neza by'ukuri nubwo kubigaragara kubifatika. Yewe turebye umwaka ushize wa 2020 uburyo twawunyuzemo, twanyuze ibibazo byinshi, twahuye n'ibihe bitari bitworoheye muri uyu mwaka urangiye. Benshi bararwaye, abandi bararwaza, yewe hari n'abapfushije n'abandi bapfuye. Ibibazo byinshi by'ubukene byaragaragaye, cyane cyane bitejwe n'icyorezo COVID-19 cyugarije isi yose ndetse natwe turimo nk'abanyarwanda. Hari ibyifuzo byinshi rero twazanye imbere y'Imana muri uyu mwaka urangiye, hago byashoboye ntibyashubijwe, hari n'ibindi byinshi byashubijwe. Suko Imana idasubiza ariko isubiriza mu gihe. Niba hari ibyo itashubije suko yabinaniwe, suko Imana itagikora, suko Imana itabizi, ahubwo izi mpamvu yabyo. Yesu ashimwe cyane. Yewe wanibaza ute se ko abakozi b'Imana bakomeye basengeye iki cyorezo ntikirangire? Ni izihe mpamvu? Nge nkubwiye ngo impamvu ndayizi, naba nkubeshye, ariko Imana yo imenya byose. Mane zimpamvu tukiri muri ibi bibazo twatewe n'icyorezo, ariko kandi izanabikemura. Haleluya. Niyo mpamvu itubwira ngo ni mube maso muntegereze. Haleluya. Nge nawe tube maso dutegereze Imana yiteguye kurangiza ibibazo turimo gucamo, yiteguye kutugirira neza. Icyo dusabwa no gukomeza gusenga, cyo dusabwa no kuba maso, cyo dusabwa no gutegereza Imana, kuko Imana si umuntu ngo ibeshye, ibyo yavuze no kubisohoza izabisohoza. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nari ndimo mvuga ibyo twanyuzemo umwaka ushize, ariko ndagira mvuge ko uyu mwaka turimo, uyu mwaka twatangiye 2021 narimwe, ni umwaka Imana idufitiye surprise nyinshi. Haleluya. Imana idufitiye imigambi myiza muri uyu mwaka. Yesu ashimwe cyane. Ndabyizeye nawe ubyizere. Kuko Imana nemera ko itabeshye. Imana nemera ko ishoboye byose. Imana nemera ko ikora ibyo abantu badashobora gukora. Imana nemera ko ihindura amateka y'abantu ndetse amateka y'ibihugu. Ntawe itadukura, ntawe itatugeza. Rero uyu mwaka idufitiye imigambi myiza. Reka dusome ijambo ry'Imana Yeremia 29 murongo wa 11 turageza ku murongo wa 13. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, na mahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Ni ku Uwiteka avuga. 12. Kandi muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. 13. Muzanshaka mumbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana idufitiye surprise muri uyu mwaka. Niyo ivuga ngo nzibyo nibwira nzabagirira. Aya magambo Yeremia hanura yahanuriraga ubwoko bwa Isiraheli bari baratwaweho iminyago. Nebukadinezari yari yarabajyanye i Babuloni, ariko Yeremia arabahumuriza bari mu mutima, abandikira urwandiko rurimo ubuhanuzi, rurimo iri sezerano. Arababwira ngo nzibyo nibwira nzabagirira, ngo na mahoro si bibi. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire nawe mwene data kurikiye muri uyu mwanya, iby'Imana izakugirira na mahoro si bibi. Ntihagire ubakura umutima kubwo ibihuha, ahubwo mutegereze Imana, ahubwo mukomeze gushaka amaso y'Imana,
mukomeze musenge mube maso ibyo imana iduteguriye na mahoro si bibi. Haleluya. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Nukuri iyo imana ivuze ngo ibyo ngo nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro si bibi, nuko biba bihari. Kandi dufite ingero nyinshi, dufite ingero nyinshi z'ibyo Imana yagiye ikora, dushobora kwigiraho, dushobora kureberaho uyu munsi wa none, bigatuma ibibazo turimo gucamo cyangwa se ingorane ziri imbere yacu tubasha kuzinyuramo, kuko dufite gihamya cy'uko Imana igira neza. Muribuka ubwoko bwa Isiraheli bava muri Egiputa, ko Farao ngo igihe yabatugatugaga ashaka kubica bakurikiye, ngo baratatse cyane bagira ubwoba, Imana ibwira Mose ngo rambura inkoni hejuru y'inyanja. Mose arambuye inkoni, inyanja icikamo kabiri. Mu yandi magambo, Imana ibacira inzira hagati mu nyanja. Bibiliya iravuga ngo bambukira ahumutse. Yesu ashimwe cyane. Niba Imana ibasha guca inzira mu nyanja, ubwoko bwayo bukambuka, ese wowe uyu munsi wa none niba uri maso, urashidikanya ko Imana itakwambutsa amazi maremare? Irabishoboye mwene data. Haleluya. Irabishoboye kandi yiteguye kubikora. Uko yagiriye neza ubwoko bwayo bwa Isiraheli igihe bari mu butayu, bahuye n'ibibazo bikomeye, yewe barashonje, Imana ibagaburira manu. Baranyotewe, Imana ibakurira amazi mu gitare. Yesu ashimwe cyane. Imana yagendanye nabo, igenda ibakiza umunsi ku wundi. Imana yabagiriye neza. Yesu ashimwe cyane. Ndagira nkubwire ko nawe umugambi Imana igufitiye ari umugambi mwiza. Icyo igusaba ni kuba maso, icyo igusaba ni ugutegereza, uyizeye ko ishoboye, uyizeye ko yabikora, uyizeye ko ari Imana yabivuze, kandi yabivuze no kubikora izabikora. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Iyi Imana impamvu ndimo kuvuga ngo tube maso tuyitegereze, nuko ari Imana idahinduka. Haleluya. Ni Imana idahinduka, iracyakora. Ibihe bibasha guhinduka ariko Imana ntihinduka. Yewe n'abantu barahinduka ariko Imana ntihinduka. N'amasezerano yayo ntijya hindura. Ntabwo ijya yivuguruza. Icyo ivuze iragikora. Reka turebe nanone muri Yesaya igice cya 54. Ijambo ry'Imana uko ritubwira muri Yesaya 54 n'umurongo wa 10. Naho harimo isezerano rikomeye cyane Uwiteka yahaye ubwoko bwayo bw'Abisiraheli. Ariko natwe iri ni isezerano ryacu, twebwe abari maso, twebwe abamwiringiye, twebwe abakomeje kumutegereza. Iri ni isezerano rikomeye kuri njye nawe. Aravuga ngo imisozi izavaho n'udusozi tuzakurwaho, ariko imbabazi zanjye ntizizakurwaho, kandi n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ntirizakurwaho, ni ku Uwiteka kugirira ibambe avuga. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngo imisozi izakurwaho n'udusozi tuzakurwaho, ngo ariko imbabazi zanjye ntizizakurwaho, ngo n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ntirizakurwaho, niko Uwiteka ukugirira ibambe akubwira uyu munsi. Haleluya. Ese wizeye iryo sezerano? Ese wizeye Imana ivuga ibyo? Yesu ashimwe cyane. Ese wizeye ko Imana ifitanye nawe isezerano ry'amahoro muri uyu mwaka? Haleluya. Imyaka yatambutse tuyibagirwe, ariko turi mu mwaka wa 2021. Imana iradusezeranya isezerano ry'amahoro. Amen. Mwene data, ubyakire. Ubyakire kandi ubifate nk'isezerano ryawe, ariko ikiruta byose kizagukomeza kugendera muri iryo sezerano bamaso, kandi utegereze Imana.
Alleluia. Yesu ashimwe cyane. Kuba maso bishatse kuvuga iki? Kuba maso ni kimwe mu bishora gutuma umwanzi atakwibanga gusahure. Murabizi Satani cyamuzaye n'ukwica no kwiba no kurimbura. Ngo ariko Yesu yaje kugira ngo intama zibone ubugingo ngo ndetse bwinshi. Ubwo bugingo twahawe rero dukwiriye kuburinda. Dukwiriye kuba maso. Mwanzi ntaze ngo adusahure. Asahure wa munezero mu mutima wawe. Asahure ya mahoro yawe. Asahure ibyishimo. Imana idufashe cyane. Dukwiriye kuba maso. Haleluya. Reka dusome muri Luka igice cya 12. Aho Yesu yabivuze neza. Luka 12 ku 35 kugeza kuri 37. Haratubwira ngo muhore mukenyeye kandi amatabaza yanyu yake. Mumere nk'abantu bategereza shobuja ahagarukira ava mu bukwe kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba. Hahirwa abagara gushebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Amen. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ngo hahirwa abantu shebuja azaza agasanga bari maso. Yakomanga agasanga bari maso bakamukingurira ngo nukura zakenyera ngo abahereze abicaza abahereze asangire nabo. Yesu ashimwe cyane. Dukwiriye gushaka uburyo bwose twaba maso bene data, tugategereza Imana, tugategereza gukora kw'Imana, kuko Imana ifite byinshi iteguye gukora. Haleluya. Nge nawe rero tube maso kugira ngo tubashe gutandukanya ikibi n'icyiza, tubashe gukura ibigawa mu bitagawa nuko tuba maso, tubashe kuva mu bitotsi byo mu mwuka nuko tuba maso, tubashe gusenga, tubashe kwiyiriza. Nituba maso tuzabikora, amatabaza yacu ahore yaka. Haleluya. Twirinda ibitotsi byo mu mwuka. Imana yacu idufashe cyane. Reka turebe ibintu bigera kuri bitatu byatuma cyangwa se byatuma tuba maso. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Kintu cya mbere gishobora gutuma duhora turi maso no gusoma ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana iyo risoma rirakumurikira. Dawidi muri Zaburi 119 n'umurongo w'118 yaravuze ngo ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye. Haleluya. Rero bene data, tugira umwete wo gusoma ijambo ry'Imana, riratumurikira, rikatumenyesha neza inzira dukwiriye kunyuramo, rikatumenyesha neza ibihe turimo. Kuba maso ni no kumenya ibihe turimo. Ese bimeze bite? Ese twitware dute muri ibi bihe? Ese ibi ni ibihe byo gusenga no kwiyiriza? Ese ibi ni ibihe by'amashimwe? Ese ibi ni ibihe byo gufasha abavandimwe? Tube maso. Imana ikomeze kugendana natwe kandi ikomeze kutwigisha binyuze mu ijambo ryayo. Dukomeje kugenda dusoma. Icya kabiri no kugira umurimo w'Imana mu rusengero ukora. Bene data, bakristo bavandimwe, niba uri mu rusengero, niba ufite itorero usengeramo, shaka umurimo w'Imana ukora. Shaka umurimo w'Imana, ukorera Imana mu rusengero. Imana izabiguhembera, Imana izabikugororera, kandi Imana izabiguhera umugisha. Yesu ashimwe cyane. Iyi kureba muri iryo tsinda, iyi kureba irakwishimira. Yesu ashimwe cyane. Kandi nawe bituma utarangara, bituma wumva hari ikintu ufite ku mutima,
bituma wumva hari inshingano runaka zo mu murimo w'Imana, bigatuma uba maso, bigatuma uhora wibuka ya mana yawe, bigatuma ujya no mu ijambo ry'Imana ngo umenye neza icyo ijambo ry'Imana rivuga ku bw'uwo murimo kugira ngo urusheho kuwukora neza. Imana yacu idushoboze, Imana yacu idufashe, niba nta murimo wakoraga ugerageze urushake uburyo wajya mu mirimo y'Imana yo mu rusengero. Imana izabana nawe, Imana izarashaho kukwiyereka no kugukoresha imirimo n'ibitangaza. Ikindi twavuga ni ukutamenyera iby'Imana. Yesu ashimwe cyane. Bavandimwe, iby'Imana ntibimenyerwa. Iby'Imana ntibimenyerwa. Dukwiriye guhora twiga, kandi dukwiriye guhora twemera ko baduhugura. Uyu munsi ishobora kugukosa cyangwa mwene data yagwa mu ikosa runaka, ntuzihagarareho ngo uvuge ngo ibi ndabizi, ngo ijambo ry'Imana rivuga gutya na gutya, ahubwo uzemere bagukosore, uzemere baguhugure, kuko Imana yacu ibishaka yuko buri gihe tuyumvira, buri gihe tugendana nayo, buri gihe dukora ibyo ijambo ry'Imana ritubwira. Rero mwene data, ibi bizagufasha kuba maso, kumva ko Imana ntuyimenyere, ahubwo uyikorera witinya, uyubaha, uca bugufi. Ikindi nanone, ukomeze kugira umwete wo gusoma ijambo ry'Imana, kandi ugire n'umutwaro wo kugira umurimo ukora mu nzu yayo. Haleluya. Hari n'ibindi wakora, si ibi byonyine, ariko icy'ingenzi cyadushoboza kuba maso ni ugusoma ijambo ry'Imana kandi tukarisengeramo. Haleluya. Ijambo ry'Imana iyo turisoma riduha umurongo wo gusenga, tukamenya uko dusenga, tukamenya uko turishyira mu bikorwa. Imana yacu idufashe cyane. Haleluya. Twatangiriye ku isezerano ritubwira ngo nzibyo nibwira nzabagirira. Haleluya. Ngo na mahoro si bibi, ngo kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ku Uwiteka avuga. Amen. Iri jambo twasomye ryarimo amasezerano agera kuri atatu. Rimwe riravuga ngo nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro. Cya kabiri kikavuga ngo muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Haleluya. Nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro si bibi. Muzagenda munyambaza, muzasenga, nanjye nzabumvira. Iryo ni irindi sezerano. Icya gatatu ngo muzashakana umwete, cyangwa se muzashaka mu mbone, nimushakana umutima wanyu wose. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Amen. Ndagira ngo mvuge kuri aya magambo turangirizaho abiri, kuri aya masezerano abiri. Rimwe rivuga ngo muzanyambaza, muzagenda munsenga, nanjye nzabumvira. Haleluya. Nitugira umwete wo gusoma ijambo ry'Imana, tukaba maso, tuzasenga Imana yumve ikora ubushake bwayo bujyanye n'amasengesho twasenze, cyangwa se bujyanye n'ibyifuzo byacu mu gihe cy'Imana gikwiriye. Haleluya. Ikindi ngo muzanshaka mu mbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Imana ishimwe cyane. Bavandimwe, muri uyu mwaka 2021 ni umwaka wo gushaka Imana n'imitima yacu, n'umutima wawe wose uzashaka Imana uzayibona. Haleluya. Ntuzashaka Imana n'imitima ibiri, ahubwo ushaka Imana n'umutima wawe wose, wirundurire mu Mana, shaka uburyo usabana n'Imana kurusha uko wasabanaga nayo muri uyu mwaka, uzayibona. Haleluya. Ndetse n'ibyo ushaka ko Imana igukorera uzabibona. Amen. Ariko birasaba nyine ko imitima yacu yomatana n'Uwiteka. Amen. Umutima wawe niwomatana n'Uwiteka, uzamushaka umubone.
uzamwambaza akumve kandi akumvire, uzamuhamagara umutakire azumva kandi azagutabara, kuko Uwiteka Imana ni umutabazi wacu. Imana yacu igira neza, tuyibwize ukuri ko mu mutima kandi dukomeze kuyizera, twizere ko ari Imana ishoboye, twizere kuri Imana ifite ibyo iduteguriye muri uyu mwaka. Akaba ariyo mpamvu dusaba kuba maso no gutegereza, haleluya, ibyiza cyangwa se imigambi myiza idufitiye muri uyu mwaka. Imana ibaho umugisha, komeze mube maso, komeze muyishaka n'umutima wose, komeze muyitegereze, habwo izatinda, izaza kandi izabagirira neza. Reka tuyishimire kandi dukomeze kuyiyereka, nayo izakomeza tugirira neza muri uyu mwaka. Reka tufatikanye nawe dusenge. Mwami Mana yacu, twongeye kugushimira Data mwiza. Urakoze kubwa ijambo ryawe Mwami. Udusabye kuba maso no kugutegereza. Mwami Mana ishobora byose. Turiyemeje Mwami muri uyu mwanya, twiyemeje kugendera imbere yawe, twiyemeje gusenga ubudasiba, twiyemeje Mwami gukorana nawe isezerano rishya, isezerano ry'amahoro. Turabizi Data wera ko adusezeranije ku isezerano ry'amahoro ritazakurwaho kuri twe. Mwami Mana, ibyo turabyiringiye, twongeye kukwizera Data, twongeye Mwami Mana ishobora byose kukwemerera ko tugiye gukorana nawe, tugiye kugendana nawe kandi tugutegereje. Uwiteka Mana, hari byinshi dufitiye, turakwiringiye yuko uzabikora mu gihe gikwiriye. Mwami Mana, nkweretse mwene Data, nkweretse abakobwa bawe, nkweretse abahungu bawe Mwami, nkweretse ababyeyi, nkweretse abana bato. Uwiteka Mana, ongeranya kubaha Imana, ikiganza cyawe kibane nabo, amahoro yawe abane nabo, ubuntu bwawe batwikire, komeze kubagirira neza muri uyu mwaka. Uwiteka Mana, ibitarashobotse umwaka ushize, uyu mwaka bizashoboke. Uwiteka Mana, ibyo twari dukeneye tutabonye umwaka ushize, uyu mwaka uzabitugezeho nyiringabo Data wa twese, kuko ni isezerano ryawe ngo ibyo uzatugirira ni amahoro, ngo si bibi. Uwiteka Mana, natwe turagutegereje, dutegereje ingororano yawe, dutegereje ibisubizo bivi wawe, dutegereje gutabarwa kuvi wawe, dutegereje Mwami Mana ko buri wese umukorera ikintu gishya. Urakoze Uwiteka Mana nzima, icyubahiro ni kibi cyawe. Nushimwe nushyirwe hejuru ko hari ibyo uje guhindura, nushimwe nushyirwe hejuru ko hari ibyo uje gukora Mwami byari byarananiranye, nushimwe nushyirwe hejuru Mana ko hari aho ubohoye Papa, nushimwe nushyirwe hejuru Data ko hari aho ukijije Mwami Mana, nushimwe nushyirwe hejuru Papa kuri Imana itagibura ukugenza, uri Imana itagibura ukugenza. Uwiteka Mana ishobora byose, komeza ugirire neza buri wese, komeza utabare buri wese, komeza igaragaze mu miryango yacu, mu bana bacu, mu gihugu cyacu, komeze kwesha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Data mwiza, dusenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Thank you.
Fun.